Seka twumve, ngero se ngo niko. Umunsi ndaguheza. Kaba ngaho mbwira, ese ubundi byaje kukugendekera bite? Kada kada. Ariko nawe ushobora kuba ukunda inzoga. Inzoga z'abagabo nyine. Izihe se ubwo? Ni izihe nzoga z'abagabo? Kwa Mama Rite. Mama Rite se ni inzoga? Zirahari indera mama we. Ariko nawe ushobora kuba ukunda ibiceri. Kada. Ese ibiceri n'inote, ikinini ni igiki? Ndashaka amafaranga. Ayahe, inote cyangwa ibiceri? Ni ibiceri byinshi. Ushaka ibiceri gusa? Ibiceri byinshi cyane, indi njye kwa Mama Rite. Ubundi ugiye kwa Mama Rite? Ukanda amazi. Ese kwa Mama Rite ko inzoga yazimazemo? Reka da, zirahari indera. Aho ngo basigaye bakwita ibata, ariko agera hino umbwire. Ngo wangiye mu kabari. Yego, turirimbe, ngo wangiye mu kabari. Rero hano imbere ariko turirimbe, turirimbe. Ngaho, twagiye. Ndizi. Ngaho ririmba. Ngo nkagiye mu kabari ndizi ngo ndi umusinzi, ngo ndi umusinzi mama we. Yego. Ngo agiye mu kabari nana. Imfatira rata akabati. Ariko guma hano tubanze turye indirimbo kangahe? Wa kabiri, ka kabiri, wa kabiri. Kwa kabiri. Maternelle cyangwa secondaire? Tutuhera. Secondaire cyakoze kabati. Reka. Uranyemeje ngaho, ariko si buretse Reka tuganire. ngenderesha nawe. Mfite ibiceri utabara. Amafaranga ntabwo nayakwereka. Mfite ibiceri utabara, nzane n'ibindi biceri se? Ufite iyihe nkuru yo kumbwira kugira ngo mbizane? Ibiceri desa, ibiceri desa. Ibiceri desi. Niyo nkuru ufite? Yewe kabati we, sha cyokora uranyumije. Ushaka kunywa amazi se? Ugize ubwoba? Oya. Uratitiye? Oya. Ngaho wigenda, ngaho tubwire, ubundi iwanyu ni hehe? Iwacu ni mu mujyi. Mu mujyi hagana he, kabati? Tubwire neza, ni mu mujyi hagana he? Hariya ni mu mujyi ku Gasaraba. Ku Gasaraba kahe? Reba, reba hariya ku cy'indege. Gakata guca. Kokoza ku Gasaraba, ku Gasaraba. Ni iwanyu? Ku Gasaraba. Dore rega bivuga ureba hariya. Ubu nawe ugiye kuba umusitari kabaye. Ushaka kuba umusitari? Nuba umusitari uzakora iki? Amafaranga, amafaranga, amafaranga. Ibiceri kandi gusa, nta noti ukeneye? Reka da. Ukeneye iki? Amafaranga, amafaranga, amafaranga. Ari inote n'ibiceri, ukeneye iki? Shaka ibiceri gusa. Ushaka ibiceri gusa? Inote n'ibipapuro? Reka da. Urishakira ibiceri gusa? Eh. Kabati rero wari ukoze, urumva? Ubwo ni ukuvuga ngo reka nze nkurebere ibiceri byawe, urumva? So tubwiye ko ushaka ibiceri se? Reka tukwihere ibiceri. Sibyo? Eh. Ubwo ngo tuzasubira. Sibyo kabati? Eh. Ariko inkuru yawe iraryoshye. Ariko se ayo menyo yagiye? Reka nigende. Ayo menyo wayashyize? Ni moto yangonze. Moto yarakugonze? Irangije iragucika? Yagiye gute? Moto yagonze. Urumva neza? Irangije iriruka? Cyangwa niyo yatumye biturumbuka? Niyo yatumye biturumbuka? Byawe kabati. Ni byiza se. Ni neza. None se ubundi wanyu ni he? Ku Gasaraba. Kwa Mama Rite. Indera. Umva se nkubwire. Ni ukuvuga ngo abantu barambwiye ngo uzi kubyina. Nibyo koko? Kambwire noneho ntuzahita ashyiramo ingoma, ubundi turebe koko. Kubitamo Diamond sha. Twagiye. Aho. Kira neza ruzungu ariko. Bita neza umuziki wa mugabo. Aho. Indera. Nasimbuka no hejuru. DJ hagarara, wowe, DJ hagarara, hagarika, hagarika. None se kabati, Ubundi mu buzima busanzwe ukunda iki? Yarashaka ashaka amafaranga, uragenda kwa Mama Rita. Kwa Mama Rita, kwa Mama Rita uraba ugiye kwenda iki? Kunywa kamwe. Kunywa kamwe? Kamwe ni agaki se ubwo ngubwo? Ngongongo, urumva? Ngongongo, urumva? N'akafurikane. N'agafurikane. Kwa Mama Rita. Kwa Mama Rita. Indera. Indera. Reka da, reka da. Aba bantu bose. Na inzoga z'abagabo. Ukure utavugisha. Aba bantu bose. Arawi. Yes, nkuko mubibona rero ni wa mukapo n'ubundi nje. Yes. Mbese namwe murabyumva kuri social media ubu tugiye kuhatwika hazashya icyo nzi cyo. Murakoze rero, ako kantu mugakurikirane kabati kandi mumwiteho.